Mubyeyi ngobyi y'ubuzima bwanjye, wowe utarambirwa kujisha, kuririmbira ibihoza ababiriza bije, wowe utaranebwe kwibaruka twese, wowe utaratinye imvune zo guheka no gushyashyana cyane ngo abawe dusamure, uraho neza. Mubyeyi namenye inkuru yanyu, ngo umunsi w'ubukwe bwanyu mwifurijwe kubyara ahungu na kobwa. Nuko bidatinze wibaruka ahungu, impundu ziravuga batonkwa, kandi usubireho nta mahwa. Ku munsi w'ubunyano, ikibindi giteretse izo mwenze, imitsima ikwiye yavuzwe rwose, amata ateretse neza, umwana wavutse aterurwa rwema, izina rya se ngo azamukurikize, abandi bati subireyo nta mahwa. Nuko usubirayo nta mahwa, ubuheta buje kwenga biba ingorane, wibutse ko bwakubaganaga cyane mu nda, utuyowe n'ikazitunga. Abandi batonkwa, kandi usubireyo nta mahwa. Nuko kandi usubirayo nta nkomyi, abandi baje ubatura Imana, uti hagena Imana, habyara Imana, harera Imana, hakuza Imana. Usubirayo ngo nta mahwa, uzana Mukanyandwi, Nyiraminani, Mukanyabyenda, Nyiracumi na Misago. Umuryango uraguka dore ko ntawe uheka undi, nyamara inkuta z'inzu ntizitirimuka, imbehe nayo ni ya yindi, ibigega nabyo ni bya bindi. Ariko babyereka mbibarize, babyereka imbehe mwarambuje itadukwira, kandi sari dusumbye dusuhuke. Babyereka inyota ikanze inkanka dushoke he? Mwirengagije ko imbehe yanyu ari ntoya, ko ibigega byanyu bikama, kandi amaboko abyuzuza ari make, ndetse akaba magufi. Ese ko umubiri ntawe umenya ibyawo, none wahandwa iyo nshuro uca buri munsi gacogora twashoza andi? Rwose ko nta kiraro nabonye iwacu, ngo wenda inshyushyu yabashyigikira, ko nta masambu nabonye iwacu, ngo wenda twabona ikijumba kidapimwe ku munzani wo mu isoko. Gukomeza kutwohereza kwa nyogokuru ngo baturere, kandi muhari rwose, bituma tumera nk'imfubyi dufite ababyeyi, tugahorana urukumbuzi rwanyu disi. Ese ko mbona abajya kubaka babanza gusiza, abajya gutabira bakitwaza imbuto, aho uwagira atyo mbere yo kwibaruka akabanza guhunika ibizatunga abana? Ntibyarinda urubyaro kwandagara, inzara y'akarande no gushukura, kubura uburyamo, imyambaro n'amashuri. Yego Imana idusaba kororoka tukagwira, ariko nayo ubwayo mbere yo kurema umuntu yabanje kurema ibizamutunga byose, kandi imuha ubutware kuri byo. Babyeyi nivugiraga kandi nisabiraga, erega gusangira n'abavandimwe ni byiza, ariko kandi ibiganza 10 ku mbehe imwe, turyana inzara ducuranwa, kuva mu buhinja kugeza mu bugimbi, bitera kugwingira. Yewe, ibyo dukeneye birenze ubushobozi bwanyu. Ngaho reka mbe nsoreje aha, muntahirize barumuna banjye, kandi nyogokuru ngo mutahe. Uwawe Uwimpaye Kanyana Gisele.